Supervisor Supervisor arampamagaye rero ku ishansiye, reka njye gutwika. तुमसे मिलके बहुत Nishimiye kukubona. Uyu mugabo yari azi ko ari we ubabaye. Buriya hari igihe uba ukeka ko ubabaye, कभी ugasanga nk'akana nk'aka mwari muturanye gato k'imyaka 10 gasigaye ari akayede ku ishansiye, ndetse ukabona kari nishimye, kari guseka, nibwo uhita ubona ko isi सपने तो बड़े बड़े देता है। Imana yahaye abantu bose indoto, भूख भी ariko Imana ibaha n'inzara. वही भूख Iyo nzara rero Nuko jya- ibasha kuba yarya indoto zacu, ugasanga umuntu yari afite impano yo gukora ikintu runaka, ariko kuko icyo kintu runaka muri kano kanya nta mafaranga ari kukibonamo, inzara yamurya akajya gushakira amafaranga ahandi hantu, ya mpano ye ikabizimye gutyo ntazi nyine. Nibyo uyu musaza avuga ati: "Imana yaduhaye impano, ariko iduha n'inzara." Niyo mpamvu inzara ijya imira ya mpano yacu. Nk'ubu hari abahanzi benshi mutabona kubera nyine inzara yabariye, bakajya gushakira amafaranga ahandi. भैया। Impano nyine ikamirwa n'inzara. इधर आओ। Yaje hano iryo joro, nibyo ari kubwirira musaza, aza kureba ka kana ku ishansiye. एक बात मानोगे? बोलो भैया। किसी भी कमी के बिना Ngwino tujye kubana, nzakwitaho neza. बस पहले की तरह दौड़ना है। Uzongera ukine nk'uko wakinaga mbere, ya mpano yawe yo kwirukanka uyikomeze. मैं ख्याल रखूंगा। Nzakwitaho. जाने दो भैया। Ntugire ikibazo muvandi. क्यों? Ntabwo unyizera? Kubera iki? आप पर तो पूरा भरोसा है। Ndabizi uzarinda ijambo ryawe, unyiteho ese waza tukajyana. ये सब लोग भी हमारी तरह Aba bana bose ubona bamayibobo tubana ku muhanda bari bameze nkanjye cyacina. District level. Uriya uryamye yari nawe ni marine, ni mayibobo, yarifuzaga kuzaba umukinnyi wa football. Uriya ubona nawe hakurya iriya district yakinaga volleyball ari ku rwego rw'akarere k'iwabo. लेकिन दुर्भाग्य से Ariko ubuzima aba bana bose bwabazanye hano ku muhanda, impano zipfukiraniwe ku muhanda. None ni gute wanjyana njyenyine? ऐसा है, भाग्य पर नहीं। Ntago dufite amafaranga yo kuba twakina pe, ntabwo tumeze neza ku buryo twajya gukina. Reka ngumane n'abana bagenzi banjye. तुम्हारा मन Wa mugabo, uri umuntu mwiza. जो इसके सपनों को पूरा करना। Uyu mwana urifuza kuzuza ibyifuzo bye. इस बस्ती में इतने बच्चे हैं तो पूरे देश Ibaza abana benshi bari hano, nimba ari benshi, bari muri karikana atabangana iki? को कैसे पूरा Ese bose uzuzuza ibyifuzo byabo, ubakure ku mihanda, ubajyane buri umwe mu mpano ye? Nimba harimo abanyamuziki, ubajyane ku nyundo, abashaka football ubajyane mu tudemi, buri mwana n'impano ye. Urumva ibyo bintu uzabishobora? ऐसे हजारों बच्चे हैं सरकार। Mbega impano sarikari nabonye mu bana bato, utwana duto tungana gutya, दो वक्त की रोटी batabasha kwibonera icyo barya kabiri ku munsi. की भट्टी में झोंक देते हैं। Bafashe indoto zabo bazishyira ku ruhande, bakora amanywa nijoro bavunika, birambabaza. जब तक इंसानियत है, कोई अनाथ नहीं हो सकता। Ibaza abana nk'abo bababara, bakabaho ubwo buzima, kandi iruhande rwabo hari ikindi kiremwa muntu kitabafasha. Wibuke uyu mwana sarikari niwe wamubwiye kera akiri muto ati: "Nta mwana wakiswa imfubyi cyangwa umutindi cyangwa umukene mu gihe iruhande rwe hari abandi bantu, hari ikindi kiremwa muntu, mu gihe we hari amafaranga wirirwa." Ubundi Toni ni umwe ku mubumbe. Ewana uyu birarangiye, Toni aratwika. Ready? Kirishina, uriteguye? Iriya kawa urayibonye? Uriteguye? Bamutoje iminsi mike, we yaramenyereye ibintu byo kuyora agakubita abantu hasi, byo gukirana, buriya butekinike. Batangiye kumunyuzaho imirambo y'abandi bishwe. Ndapfuye, buriya njye simpfuye. Umugabo aramugonga kamera nk'aho ari ikamyo imugonze. We ubonye ukuntu umugabo amugonga ukagira ngo ni ikamyo imugonze? Buretse urebe, Toni ni umusore, Toni aratwika. Dore ku mugongo umusore aradandabirana. Ndapfuye. Eugene uvuye muri West Africa agiye guhura na Payiriwani Kica. Bano bari gufana Payiriwani, Payiriwani muri ba baturage bose muri Ndaburaye. Dore ngo baricara kuri televiziyo, baje gufana umusore wabo umwe rukumbi uhagarariye karitsiye. Ibi bintu ntabwo abimenyereye. Bamuzanye muri stade, arena iruzuye, arena yatwitse. Uyu bamwita Eugene de Swaga, afite swaga, bamwita Eugene de Swaga. Bimeze bite? Aje guhanga n'umusore wacu ngo avuye muri West Africa. Nizere ko mwasheteye umwirabura wacu aho dusangira GGG. Throughout the match. We mukurikize amategeko muri match yose. Okay? Sibyo? Ikisi Eugene ari kugerageza kumutera ubwo ni Eugene. Ready? Muriteguye? Mukire Eugene avayo. Uyu musore ibintu sinzi kazabishobora gutangira kumukubita. Musore wacu bamukuramo amanota bo. Umusore wacu arakubitwa, ibi bintu ntabwo azabishobora. We yaje nk'umuhashyi uje kwishakira amafaranga, atangira kuyorana biranga. That's the third warning. We, iyo ni gasopo ya gatatu, iyindi turahita tugukura mu irushanwa. Bell. Barasona. Crowd is having a real good time. Abaturage hano basetse rwose, bumiwe, ibyo bari kubona ntibisanzwe. Mbega inzanga! Ndagira ngo nyumve neza. समझ गए? Iyi ni boxing, ntabwo ari ugukirana. है उसका बिल्कुल उल्टा करता है वो, उससे उसी के पैंतरे से निपटो। Ari gukora ibintu ukeka ko atakora, we mukubitire ku mukino we. Buriya azi ko wakora ibintu atari bukeke. Mbega buriya yaguciye amazi, azi ko ugiye kuza gukirana, mutungure. Umusore gutera baramutamika. Wapi, ibi bintu murabona azabishobora? Punch, punch, umwirabura aramutera, bamwita Deswaga, aramubara. We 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 we, tera! Wapi wapi, ibi bintu urabona uzabishobora? Mwirabura reka, ariko ibi bintu urabona uzabishobora? Umusore aramubara yitonze, ashyiramo imibare, abona akagabo ukuntu kari kwibara, gateye arakwepa, gateye arakwepa. Byose ubundi ni ugutegura. Punch, punch, punch imwe! Hey, hey. Hasi murebe iryo jambo ryanditsemo "fair and handsome". Hey, ndaza kubabwira ibyo Sharukani iryo jambo asigaye arikorera. Yeah. Ari kwamamariza hano, nanjye reka nze mutwikire, aba yanampaye umufungo. Ariko hano hari undi uza atwika, hari undi uza yica, uramubona ariko. Hey, mwana, none nawe biriko biraza, ari guhangana n'abagabo. Hey hey hey, mwana, mwana byaje, atangiye kwigarurira abafana. Uwaje ameze nk'uzagurika, abafana batangiye kumujyaho. Hey, yeah. Baremera Payiriwani Toni, Toni, Toni we baramu Toni, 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 Toni arategura. Yeah. Hey! Katururi. Umusore ari gutwika. Yeah! Katururi. Yeah! Wapi? Dore umwana! Dore umwana ukura punch! Uyu mugabo ibi bintu arabishoboye. Muri ring yicaramo amagini, noneho afite ukuntu atambuka, harabanza bararebana, ariko ngufashe, ngufashe. पर ध्यान दे। Uwo mureke sha. संभाल के, कहीं ये तेरा butter biscuit मुझ Nawe rega ameze nk'imigati iri, ahubwo iyo biswi ndi buyirye gute? Hano musore muri ring ibintu ari kubyumva, noneho byose rega ni imibare no gutegura. Kica, kica ye, barakubita. Mutimbure mwana, mutimbure mwana! Punch, punch, punch! Mutwe, mukubita uruhara, umugabo kamukubisa uruhara, ndapfuye. Tera punch, punch, buretse kanavuna, kamuvuna ukuboko. Muze arareba papa baramwishe. Oya mwana we, akana karebaga papa bari kumutimbura. Aya mafaranga ntabwo biba byoroshye, tuba twagiye guhigira abana bacu, ntabwo biba byoroshye. Muze bari kumuvuna amaboko. Punch, punch, musore! Hey, vayo, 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 vayo! Wapi, punch! Ndapfuye. Musore akaboko aragatunganya. Ewana imwe, uramubona, ariko ayisigaye noneho ararya n'ifoto, n'ifoto. Hey, birarangiye, ngenda twika, kamera zumiwe. HD.com. Abakamera bumiwe. Congratulations, Tony. How are you? Félicitations Tony, urumva umeze ute? Like I'm on a holiday. Ndi kumva ameze nk'uri mu kiruhuko wana. Uyu mugabo aratwika, arikina. Baramubaza irushanwa rigeze ahakomeye, abantu bari gukubitwa, abantu bari kuvamo, we kubera arenze akavuga ati ameze nk'uwaje mu karuhuko, naje kuruhukira ku bantu. Uyu arabumirwa. आप अपने अपोनेंट के बारे में क्या Tony, ni iki wabwira uriya muntu muhanganye? Harya yitwa Pailwani Kica. Mfite ubwoba, mfite ubwoba. Kiramuseka, kiri kumuvugiraho. पहलवान किच्चा, Pailwani Kica, opponent Tony के बारे में क्या कहना चाहिए? Tony muhanganye wamubwira iki? Tony एक बहुत बड़े boxer Tony nabonye afite impano yo kurwana. Buriya umuntu w'umuhanga ni uwemera ko impano zindi zihari, ko umuntu arenze. Aha turiya musore arashoboye. Nanjye buriya unyemeje ndemera, ariko iyo utaranyemeza sha, aba nta gahunda uragira i Kigali. Sasa yararebye aravuga ati: "Uyu mugabo njye mbona afite impano pe mu bintu bya boxing." पर मेरा सौभाग्य है कि इनके साथ Ndetse ni amahirwe, nishimiye no kuba mfite ngize amahirwe yo kuba nahangana nawe. Krishna ji, आप कुश्ती छोड़कर box Wavuye mu gukirana winjira muri boxing kubera iki? Madam. Nshaka amafaranga. समझी नहीं। Amafaranga, ariko amafaranga ntashaka ku giti cyanjye. बिना कोई प्रोत्साहन के Hari izindi mpano zirera ku muhanda ऊपर काम करके zitahawe agaciro, अगर थोड़ा सा ariko izo mpano umuntu abashije kuzenspira, ejo hazaza byibura आज के देश bashobora kuzaba abantu bakomeye cyane muri siporo y'igihugu cyacu. मेरा मानना है। Niyo mpamvu nizera ko Tony जी, इस फिनाले के बारे में आप Tony, wewe kuri finale urumva wavuga iki? It's going to be short. Sha, iyi finale izaba ngufi, nzamutimbura mu minota mike cyane. पहलवान किच्चा, Pailwani Kica, जीतोगे? Wowe urabona uzatsindara? पता नहीं मैं जीतूंगा या नहीं, लेकिन Ntabwo mbizi nimba nzatsinda, ariko ikintu nzi ni kimwe. Wumva amagambo y'umusore: gutsinda sinzi nimba nzatsindira irushanwa, ariko ikintu nzi ni kimwe nashidikanya. जिंदगी में कभी भी आसान Ntabwo njya mpfa kwemera gutsindwa byoroshye. Bamuhaye amashyi, afite amagambo meza. बच्चों के लिए Y'ibindi cyangwa se undi murasire w'ibyiringiro Kica. ku zindi mpano ziri ku muhanda zitarahabwa agaciro, hari umusore abashije kuzivuganira, ariwe Pailwani, wavuye mu gukirana akaza muri boxing, लोगों के दिलों के करीब आ ndetse akabikora atari kubw'intego ye. सब खेल भी Abana rwose barakeneye muri siporo, ना होगा। Abantu bakwiye gushyigikira abana. Umva, nanjye nakinaga rwose, urabona nsigaye ncuruza ku muhanda. Mbere rwose nakinaga volleyball banzi ku ishuri, ariko nabuze amahirwe y'aho menera. का ही नहीं, देश का आदर्श है। देश को गर्व है उन Uriya mwana rwose turamushyigikiye kitu. मंजिल को Icyo ni ikizuru, nimba ubishidikanya ugenda ubirebe. Ikizuru cyenda kumera nk'Ikinyarwanda. Ndategura banje kuzana abasusurutsa abantu. Urabona iyi mikino igiye kuba, hari igihe bazana abahanzi bagatwika. नहीं, तुम जाओ। Wese ntabwo uri buze ya. आज फाइनल है। Ni umukino wa nyuma, ntabwo uri buze gufana? जिस दिन टोनी के सामने मैंने कृष्णा को खड़ा किया, उसी दिन मेरी प्रतिज्ञा पूरी हो गई पप्पू। Umunsi nabonye umuntu uzahangana na Tony, nari maze kugera ku cyo nashakaga. वो मेरा नहीं, Uyu munsi ntabwo ari intambara yanjye, ni iy'uriya musore Kica. उसका है। Uyu munsi niwe, reka tuwumuharire. आज उसे वहां मेरी जरूरत नहीं है। Uriya musore uyu munsi ntabwo ankeneye. जिस मकसद से वो बॉक्सिंग रिंग में आया है, वही मकसद जी। उसकी ताकत बनकर उसे मंजिल तक ले जाएगा। Welcome to the grand Murakaza neza kuri grand finale. Introducing Katurori Pailwani Kica, ariko banamamarijemo Fair and Handsome ya Sharukani. Nimba muri kubibona, ni parufe ye akomeje kugenda yamamaza. Sharukani afite umufungo shawo, aratwika, yeah. Erega njye mba mfite amakuru, ibi bintu ubona bazabishobora, ndatwika. Ah. Reka njye nisereburira gake gake, n'ubundi nakora amakudapfa. Hakuno yamaze kugera muri ring, hari utarahagera nk'icyamamare kiyo kije n'amatara arahinduka, gifite intambuko, gifite abafana, abana bifuza kumera nkacyo. Umwami arahageze. Tony afite abafana, ntaratsindwa na rimwe, we ni KO gusa. Mu ikaze knockout specialist Tony Sebastian yahigereye. Abanyamakuru begera imbere we baze gutara views. Dore abanyamakuru, nge ndatwika. Harabanza arimurika, arya n'ifoto, abamuzamurira imigozi baba bahari, arabanza arabiyereka. Red, blue, Bavayo imbere y'abantu. Ni Tony, muzi amategeko mwese. Bararibana, fata chance man, ndakwiyamye. Ubwo se wakarabye kimwima chance gusa, yavuze ati: "Ntaribi niyo wansinda, ariko ntabwo njya mpfa gutsindwa byoroshye, nanjye ndi mubi ndetse ndategura." Bavayo, match iratangira. Punch, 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 punch! Uyu mugabo aratwika. Punch, punch! Umwana aramutamika punch. Katurore kivayo, ikigabo gifite ukuntu kiva, gifite ukuntu gitaguruka, kibura, ukakibura ugashiduka kigasani. Kigabo kiraro mwana, ariko kiramutamika punch. Nyagasani, abaturage barikanga. Dore ingumi, mugabo ufite ukuntu bangutse, ufite ukuntu ibyo akora bizi, imbavu arazivuna, bano bikangamo turashize. His force में ribs damages. Kiriya gipfunsi gishobora kuba cyangije imbavu ze. Mwana arakubitwa, bamwima n'akanya ko kwitekerezaho, bamwima buretse. Nyagasani, ndapfuye we! Bamukubise bamuteruye, bamwima n'akanya ko gutora amabuye. Mama we, ubundi iyo ngeze mu gasobanuye abandi mbakubita mbateruye, nkabima n'akanya ko gutora amabuye. Umusore nibyo bamukoreye, ndapfuye, imbavu barazivunnye. Kica asa nk'ubabaye cyane. Uyu aracyaza, ufite igipfunsi, mugabo ufite igipfunsi, punch, bamusubizamo ikindi, mugabo aratwika. Bano barafana ariko bafanana n'amasengesho. Dore igipfunsi, dore, dore, dore punch, ndapfuye, dore, dore punch, hey, dore punch, katurore. Umusore yarakubiswe, ndapfuye, yewega yewega. Coach arumirwa. Toni aratwika. Toni ibi bintu azabishobora? Umusore ibi bintu bye arimo sinzi ko azabishobora. Baje kumuha kutuzi. Toni nta n'igipfunsi baramukozaho, aracyari wese, aracyari amashashi. Coach yaje gufana ariko yarumiye, yahuye n'umusore ukubita. Bino wabikora? Toni aracyasa neza. और तीसरा round शुरू होने वाला। Iyi ni round ya gatatu, katurori. Tunavayo, tunavayo, punch, katurore. Dore igipfunsi, mugabo natuma witekerezaho. Nyagasani, barikanga. Subira inyuma, turashize, turashize, ndakwica, ndakwica. Gira tugire, gira tugire, gigigige. Dore igipfunsi, wapi, uretse urebe, katururi. Vayo, vayo, inzi, vayo, punch, punch, punch. Dore igipfunsi, ndapfuye, ndapfuye, vayo, punch, punch, hey, ibyo birafata ubusa. Uyu mugabo ibi bintu arimo azabishobora? Barikanga. Yesu Kristu we! Bamukubise kawo, tonayita caho, arya n'ifoto. Ndamurangira we, ntabwo birarangira. Reba inyuma yawe, kureba inyuma. Umusore yahagurutse, yazi ko amurangije, amuteye kawo. Aho uriya mwana kawo ntizimufata, aratwika tururi. Vayo hano sha, kivayo rimwe. Umugabo ava amaraso, ni ubwa mbere avuye amaraso mu buzima bwe, wagira ngo bamukubise igipfunsi kirimo n'ishoka. Uriya mwana akatwika, yamutwitse igipfunsi. Tonavayo rimwe, mwana nawe rimwe, nawe aramu, nawe aramu, nawe, nawe aramu. Umugabo amaze no gusa nk'unanirwamo. Uyu yakuriye mu cyaro, ni umuhinzi, ntajya ananirwa. Aratera, wapi. Toni, Toni n'umujinya atangira gushyiramo n'imijinya, baza kumufata. Kandi iyo hajemo umujinya, umujinya urakubitisha, imitima mibi irakubitisha. Umusore we aracyarwanana umutima ukeye. Ibi byose ni ukubera Imana, we niko yivugira, ibi byose ni ukubera Yesu. Kubita ni mama w'umwoshya, uwo ni Sunil Shetty. Garuka, garuka hano. Sunil Shetty ubundi buriya ari mu bantu batwika. Katururi, round ya gatandatu, baracanganye, umugabo ariko aracyamurusha. Umwana wanjye baramwishe, baracyahanganye, rwabuze gica. Mwana yanze kuva ku bintu yavuze ati: "Sinjya mpfa gutsindwa, icyo cyo ndakizi kuko nanjye ndategura." Umugabo biramucanga. Uyu muginga ndabona amukubita akaba akiri wese. Umwana nawe amushyiramo, ntajya ava kuva ku bintu, nava ku bintu. Punch, ndapfuye, hey. First time we are seeing Ni ubwa mbere Toni kuva yavuka yicaye mu ntebe. Ubundi uyu mugabo, nimba mwabonye imirwano yose yagiye arwana dutangira filime, Toni abandi iyo bageze mu mwanya wo kuruhuka baragenda bakicara ku gatebe, bakabaha amazi. Toni we arakomeza agahagarara, ntabwo agiye yicara kuri kariya gatebe kuko abazi ko agiye gukubita kawo. Iyo atari muri iyo round ikurikiye ntabwo ajya yicara ngo aruhuke. Ati ni ubwa mbere Toni mu mateka yicaye ku gatebe nawe akaruhuka, bisa nkaho ananiwe. Umwana aramwahagije. Toni ni ubwa mbere yicaye ku gatebe akaruhuka, ubundi ntajya yicara. Bivuze ngo Tony yari afite amateka, batangiye kuyatoba. Kubita ni mama w'umwoshyi, kubita hey, punch, timbura mwana, biryoha iyo uri hanze. Yeah. Pfunse gipfunsi, niyo mpamvu usanga, impamvu kikubwira ko biryoha uri hanze, niyo mpamvu usanga cyakisere cyangwa Fuadi bafite umunwa basamye hariya ngo uriya muginga yabatsindishije, biriya bintu coach yakoze sibyo, ukagira ngo we yabikora. Bano bari gufana, kubita kubita umushyizemo ngo urebe mugabo avayo, afite ukuntu avayo kagutamika. Coach arika punch, hey! Kiriya gipfunsi ubundi iyo ukirokotse urwara kanseri y'inkondo y'umura. Kiriya gipfunsi bamukubita ikindi, iyo udapfuye urwara kanseri. Umusore nuko byagenze, umugore amabere yikoza atonsa. Ikinyarwanda kirasetsa, ni nk'abahanzi: urukundo mbakunda ni nk'iwa, sibyo? Baratwika umugabo rimwe, kabiri, baje kumubarira gatatu. Yari afite abafana kubera ko yarwanaga amafaranga ashaka ataraye, arayo gufasha abantu. Uri umwana wanjye, uyu niko ku mutima ari kuvuga, ndetse ntewe ishema no kukwita umwana wanjye, uko muze yajyaga amubwira. ताकत का गुरूर जिसको होता है, Urwana kuko afite imbaraga aba ari imboba, aba ari ikirara. लेकिन जिसके इरादों में ताकत Ariko urwana kuko hari impamvu y'icyo ari kurwanira gifatika, भरोसा है, भाग्य पर नहीं। Uwo nguwo aba indwanyi ya nyayo. Urwana kuko hari impamvu ituma arwana, niyo magambo yajyaga abwirwa kuva akiri umwana. Hapana wa muntu ufite ingufu akirirwa agenda arwana, buriya babwita ubuzererezi. Ye kica ari kunyeganyega, we muzarareba umwana wanjye agarutse mu biriya ni njye yabimushyizemo. Umwana arahaguruka, yes, twika twika, abanyamakuru barahari. Sasu yari hano yaraziko yamurangije, abona akagabo karahagurutse, ariko uyu arashaka kumfiraho. Umugabo ni Rwiziringa, ni Rwiziringa, ntari guhagarara neza, ariko yanze kuva ku bintu. We mwe muretse baruhuke, we si wabonye basona, abanza kuryamaho akanota ko kuruhuka. Yakubiswe tona, aratwika tona, arategura. Umusore yaje kwicara hano, Payiriwana ameze nabi cyane. Call for a doctor. Yes, ऐसा लग रहा है कि किच्चा की आंखों Amaso ye nitubona atareba neza umukino turawuhagarika. और मैच यही खत्म। Nidusanga amaso yo yakica atareba neza umukino turawuhagarika. Uri kubona, ndi kubona aka ni kangahe? Izi ntoki arareba, intoki ntabwo ari kuzibona, ni eshanu. Uretse funga ijisho rimwe. Izi ntoki ni zingahe? Ntabwo ari kuzibona. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, barazimubarira nenye. Kumbe hari uwamukanze na Arjun, arazimubarira, aramubwira ati nenye. Mbwira ni zingahe zino? Ni ebyiri. Arjun ari kumukanda kumira, akamubwira ati rimwe, kabiri. Kumbe ijisho rye ntirireba neza. Iyo utari kureba neza umukino barawuhagarika, utajya gupfira muri ring bagukubita utareba. Katorori hano barakoma amashyi, ariko bafite ubwoba ko umugabo yapfa. Ngumi gipfunsi gipfunsi, katorori gipfunsi, yanze kuva ku bintu. Toni ni mubi. Gipfunsi, iryo ni inota, iryo ni inota. Hano barareba umwana ari gusenga. Punch mugabo, ariko yihagazeho, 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 yihagazeho. Baramusubiriza, baramusubiza, byanze, rwabuze gica. Babyita kugwa miswi, ntabwo ari ukugwa muri biswi, ni miswi. Katururi umwana arakubita hano, ariko sinzi, sinzi. Toni, Toni wapi? Buretse fata fata, hey! Ari aramwibye we, yakubise ahantu hatemewe, munsi y'urukenyerero. Biriya ntabwo biba ari byo, munsi y'umukandara ntihemewe muri box. Nanjye rega itera amakofe ndimazemo igihe. Punch, umusore arakubitwa. Wari wabona umuntu wasinze ibipfunsi? Kubita kubita se arakwipa, kubita kubita, uyatangiye kunanirwa, kubita se uyatangiye kunanirwa, atangiye kunanirwa. Uyu arareba rimwe, rindi, kwata, kamata, kamata. Bamubonye ikigabo kivayo, ukuntu kivayo, kivayo umwana arakibara, kivayo arakibara ya tekinike yacyo.